Yes, reka mfate n'umwanya nongere nshimire mu mwese mu mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates mboneraho gukomeza kwifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu ndagira ngo twihuse cyane tunyarukire mu rubanza rukomeye cyane rwahoze rubera hariya I Nyanza n'urubanza rw'umugabo Nsabimana Calixte wiyise Sankara aho kuri ubu ngubu noneho yongeye gutangaza andi mabanga akomeye cyane ariko kandi akaba yanisobanuye ku byaha bitandukanye akurikiranyweho dore ko ari byaha bigera kuri 17 byose siko yabyisobanuyeho dore ko urubanza rwahise rusubikwa kubera yuko ibyuma byifashishwaga ku buryo bw'ikoranabuhanga byahise bijyanwa mu rundi rubanza ku isaha y'isasta azara mu gihugu cy'u Rwanda n'iminota 38 ariko kandi byinshi bitandukanye ndetse n'uruhare rw'ibihugu bitandukanye mu kubafasha mu kugaya ibitero bitandukanye no mu gihugu cy'u Rwanda yabigarutseho ndetse ni nayo makuru tugiye kuba tugenda tugarukaho turebera hamwe uko uyu mugabo Nsabimana Calixte Sankara yisobanuye ku byabigera kuri 17 ndetse n'amabanga atandukanye yashyize ahagaragara ureba aho hasi handitse subscribe kugira ngo ugikomeze ubane natwe gatanu kuri gatanu mu makuru atandukanye. Nsabimana Calixte wiyise Sankara wari umuvugizi w'umutwe wa FLN akaba yabwiye urukiko ko asaba imbabazi ku byaha yakoze avuga ko yagiye muri ibyo bikorwa ashutswe aho kandi yanifashishije umugani ati ihene mbi nta wizirikaho inziza ni kuri uyu wa mbere Nsabimana yari imbere y'urukiko rukuru ni mu rugereko rwihariye ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruherereye mu karere ka Nyanza ngo yiregure ku byaha aregwa ahanini bigaruka ku bitero umutwe wa FLN wagiye ugaba mu bice byegereye ishyamba rya Nyungwe byisha abaturage abandi bagakomereka bakanasahurwa imitungo yabo iburanisha ryabaye hifashishijwe uburyo bw'iyakure buhuza impande ziburana hifashishijwe amashusho mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 abacamanza batatu n'umwanditsi umwe bari mu cyumba cy'urukiko I Nyanza Nsabimana Calixte we akaba ari muri gereza imageragere ni muri Kigali hamwe n'umwavoka we akaba yatangiye yisobanura ku cyaha cyo kurema umutwe w'ingabo utemewe avuga ko akemera akanagisabira imbabazi yavuze ko tariki 15 Nyakanga 2018 aribwo yinjiye mu mutwe wa FLN awubera umuvugizi ariko nanone agahakana ko atigeze agira uruhare mu kuwushinga yasobanuye ko kuri iki cyaha hari aho ubushinjacyaha bwagiye bwibeshya ku mateka ye nk'aho bwavuze ko igihe yari umunyeshuri muri kaminuza nkuru y'igihugu cy'u Rwanda yari ikigomeke akagumura abandi banyeshuri akaza no kwirukanwa yavuze ko amaze kwirukanwa muri kaminuza nkuru y'igihugu cy'u Rwanda ngo yagarinye inzego zitandukanye ziramurenganura zitegeka ko kandi asubira kwiga ariko babyumvikanaho n'abayobozi banuru ariyo University of Rwanda hanyuma ngo bemeza ko azakora ibizamini ndetse akazitabira ibirori bisoza amasomo cyangwa se graduation nk'abandi bose kandi ko ibyo byose tubagejejeho byakozwe kubyavuzwe ko kandi yatangiye kurwanya leta y'igihugu cy'u Rwanda akiba muri University of Rwanda yavuze ko atari byo kuko ngo yagiranye ikibazo n'abantu ku giti cyabo kandi ko icyo gihe inzego za leta y'igihugu cy'u Rwanda arizo zamurenganuye yavuze ko mwaka 2013 ubwo abaga muri Tanzania aribwo yavuganye n'umuntu wabaga muri Afrika y'Epfo amubaza niba yakomereza amashuri ye muri kino gihugu amwizeza akazamufasha bituma ajyayo ngo yasanze rero abamwakiriye ari abantu mu mutwe wa RNC ya Kayumba Nyamwasa baramuganiriza ndetse ngo bamusaba kujya muri uwo mutwe ikitaraganya ni nyuma ngo kandi bamujyanye kubonana na Nyamwasa baraganira amubwira ngo imigambi mibisha bafitiye igihugu cy'u Rwanda ngo harimo no guhirika ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda ubundi ngamusaba kujya kuri radio itahuka bagafatanya iyamamazamatwara ryabo ni nyuma ngo kandi yanabonanye na Patrick Karegeya nawe ngo baraganira ibiganiro bigamije guhirika ubutegetsi buriho hano mu gihugu cy'u Rwanda uyu Sankara akaba yabwira urukiko ko abo bantu muri RNC ngo bamugaragarije ingingo nyinshi zigaragaza leta y'igihugu cy'u Rwanda nabi maze ngo bituma ashyuha mu mutwe yiyemeza gufatanya nabo ako kanya
uyoboye iburanisha yamubajije impamvu yemeye gushukwa kandi yari umuntu mukuru unarangije kaminuza azi ubwenge asubiza yifashishije umugani ugira uti ihene mbi ntawizirikaho inziza akemera ko yashutswe bitewe n'abo yaganiriye nabo bari bakomeye cyane barimo nka Kayumba Nyamwasa ndetse na Patrick Karegeya bamwemeje ibyo byose maze ngo arabayoboka. Uyu Nsabimana akaba yaraje kuva muri RNC ajya gushinga ndetse no kuyobora ishyaka ryitwa Rwandese Revolutionary Movement cyangwa se RRM ryaje no kwihuza na PDR ihumure na CNLD ubwiyunge maze bashinga ihuriro MLCD riyobowe na Paul Rusesabagina Nsabimana Calixte aba vice perezida wa kabiri ndetse banashinga umutwe bise FLN mazawubera umuvugizi kubyo ashinjwa byo gushakira abarwanyi ba FLN ibikoresho n'inkunga yemeye ibyo byose aregwa ariko avuga ko yabikoze ajya kuri radio agasaba abantu gutera inkunga uwo mutwe yasobanuye ko nta mbunda cyangwa se amasasu yaguze ngo aboherereze ku rugamba. Ahangaha yakomeje agira ati nta muntu n'umwe wigeze ancishaho n'igiceri cy'5 ngo noherereze bariya abantu mu mashyamba. Ni ku kijyanye no kwinjira muri FLN kandi azi ko ari umutwe w'iterabwoba yavuze ko atari ko bawitaga bo ngo kuko bo wawitaga umutwe ugamije guhirika ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Ni ku bijyanye kandi n'ibitero byagabwe ni muri Nyaruguru ndetse na Nyamagabe mu majyepfo y'igihugu cy'u Rwanda mu myaka yagiye ihita yemeye ko ibyo byose bigizemo uruhare rukomeye cyane ndetse ngakanabisabira imbabazi abanyarwanda bose. Akaba yavuze ko uruhare yemera muri ibyo bitero byose ari ubukangurambaga bwo gusaba abantu gushyigikira ibyo bitero ndetse no gusaba abanyarwanda kwivumbagatanya. Aha mu magambo ya Sankara yasubiyemo yagize ati urwo ni uruhare rukomeye cyane nagize nyakubahwa perezida w'urukiko. Yavuze ko ibitero byabaye byose we ngo yari yibereye mu gihugu cya Komore ariko ngo yahabwaga amakuru n'abayoboye imirwano ubundi gakora ubukangurambaga mu bitangazamakuru binyuranye ndetse n'ahandi. Icyaha cyo gutanga amabwiriza ku gikorwa cy'iterabwoba yakemeye avuga ko naho yahera gihakana kuko ngo yari umwe mu bayobozi bakuru ba MLCD gusa yavuze ko atigeze atanga amabwiriza ya gisirikare ahubwo amabwiriza yatangaga yayatangaga mu rwego rwa politiki cyane cyane ajyanye no gukora ubukangurambaga. Akaba yakomeje avuga ko bari bumvikanye n'abayoboye abarwanyi ko bazajya bagaba ibitero ko we atagomba gutanga amabwiriza y'uko babigaba ndetse naho babitera. Bisobanuye ko rero kugaba ibitero byakorwaga n'abakuriye abarwanyi bayobowe na Habimana Hamanda. Aha Sankara n'undi yakomeje agira ati twebwe rero twatangaga amabwiriza ya politiki igisirikare kigakora ibyacyo. Icyo cyaha cyo kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba yakemeye avuga ko harimo uruhare rwe nubwo bitandukanye nuko ubushinjacyaha bubisobanura. Yemeye ko yinjiye muri uno mutwe w'iterabwoba ndetse unagamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda tariki 15 Nyakanga 2018 bityo avuga ko abyemera akabyicuza akanabisabira imbabazi. Yemeye kandi icyaha cyo gukora ibikorwa by'iterabwoba ndetse no kugambana no gushishikariza gukora iterabwoba bityo akaba abisabiye imbabazi n'ubundi. Yemeye ko kandi yagiye akorana n'abantu batandukanye ndetse na leta z'amahanga zirimo n'igihugu cya Uganda bagamije guhirika ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda gusa akaba yavuze ko aribwo bari bagitangira kuvugana na bino bihugu birimo na Uganda ariko ngo mu byo bemeranyije nta na kimwe cyari cyagashyizwe mu bikorwa. Akaba yavuze ko amafaranga FLN yahereyeho igaba ibitero hano mu gihugu cy'u Rwanda yatanzwe na perezida wa Zambia ariwe Edgar Lungu. Yanemeye kandi icyaha cyo kuba ikitso cy'abateye bakanica ndetse bakanafata bugwate abaturage kuko ngo abarwanyi ba FLN yavugiraga bafashe bugwate abaturage ni mu bitero bikomeye cyane bagabye Inyaruguru ariko avuga ko atigeze abyigamba nk'uko ubushinjacyaha we yakomeje avuga ko nubwo atarahibereye ariko ngo ingaruka z'umurongo bari batanze wo gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Yagize ati uruhare nemera nuko ari ingabo zacu zakoze biriya byose. Icyaha cyo gukwiza amakuru atariyo n'icengeza amatwara rigamije kwangisha leta y'igihugu cy'u Rwanda mu mahanga yavuze ko iki cyaha
atazuyaza mu kugihakana. Aha yagize ati kuri iki cyaha rwose ndi ruharwa, nabikoze imyaka 6 kuri radio Inyenyeri n'ibindi binyamakuru bitandukanye, narabikoze rwose imyaka 6 sinatinyuka makana iki cyaha. Ni kuri iki cyaha kandi akabaho noneho yasabye imbabazi abanyarwanda bose, perezida wa Repubulika ndetse na perezida w'urukiko. Iburanisha rimwibutse ko ryaje gusubikwa ku isaha y'isaa 6:38, urukiko ruvuga ko rero ibyuma by'ikoranabuhanga ruri gukoresha bigiye gukoreshwa mu rundi rubanza, bityo ko uyu mugabo Sankara azakomeza kwiregura tariki 10 Nzeri, aho icyo gihe azahera ku cyaha cyo guhakana genocide n'ibindi byose bikurikiraho, nk'uko twakomeje kugenda tubibasomera mu makuru yacu yatambutse. Mukomeze mugire ibihe byiza, mudusigira ibitekerezo byanyu bitandukanye. Nge ni mu kanya gato cyane ndagaruka nkomeza mbagezaho n'andi makuru atandukanye.